Ariko kubw'imbaraga z'Uwiteka, kubwo Kristo wariwe dukoze iki? Turiho. Amina. Katugabane rero iri jambo baryitaga ijambo rigufi, ariko rikaba rinini mu mitima yacu iyo risanze uri kuribwirwa ahagaze neza kandi afite icyo ari gutekereza kizima. Amina. Tugiye kugabanaho ijambo turasanga mu Migani. Igitabo turagabana n'igitabo cy'Imigani, usibye imirongo turaguma turaguruka ni Imigani gusa. Amina. Tugiye gutangirira Amina. Tugiye gutangirira hano, turasoma ibitabo ni 30, hamwe turasoma 20 n'ahandi gumwe n'ahandi gumwe, ariko hatandukanye. Tugiye gutangirana n'Imigani 20:22. Imigani 20:22 ho haravuga ngo ntukavuge uti nzihorera. Amina. Ntukavuge uti nzihorera, tegereza Uwiteka nawe azagukiza. Amina. Amen. Ikindi gitabo tugiye kugabanaho ni Imigani n'ubundi 19 umurongo wa 11. Hari kuvuga ngo amakenga umuntu afite amubuza kwihutira kurakara, kandi bimuha icyubahiro kwirengagiza inabi yagiriwe. Amina. Turukumvikana. Mbere twabanje ijambo riri kuvuga ngo ntukihorere. Amina. Hano hepfo haravuga ngo amakenga umuntu afite amubuza kwihutira kurakara, kandi bimuha icyubahiro kwirengagiza inabi yagiriwe. Amina. Ariko biteye agahinda, umurokore w'iki gihe ntabwo agishyira agaciro icyo yabikishijwe. Amina. Ndi guhagarara umuntu yambwira ati Rukundo urambona, navuga ati nanjye ntabwo nzi ako kanya bikiba, ntabwo nzi njyewe nakwereka. Amina. Nasanga mu kanya arangije kugera iwanjye akavuga ati iyi mukono no kujya muri ko ni serious, reka nyice. Amina. Navuga ati arambona kanze mwereke, yishe inkoko n'iki nk'ibihumbi. Amina. Kandi uri umurokore. Amina. Witwa umurokore. Tekereza umurokore icyo ari cyo, tekereza icyaguha agaciro icyo ari cyo. Amina. Tekereza ikintu cyakugaragaza mu bantu bose kikaguhindura muzima, kugira ngo ejo uzabe icyitegererezo gishimwa na bose. Amina. Icyo ndi kugusaba ni ukugira ngo uhinduke, mpinduke, duhamye Uwiteka dukomeye kandi turi abantu bashimwa n'Uwiteka. Amina. Kwihutira kurakara ntari cyiza. Amina. Kandi guhora inzigu ntari cyiza imbere y'iki y'Imana. Nimba wari ufite gahunda yo guhora inzigu, menya ko umurokore atagihora iki inzigu, ahubwo ikizaguhesha umugisha ni ukuzihanganira ibi byose. Amina. Burya kumva ngo turi muri iyi si kandi tuyikomereyemo kandi tuzayinyuramo, nuko iyi si turimo burya nubwo tutitegerezaga neza nibwo butayu duhagaze mu kino gihe. Amina. Ibyo baboneye mu butayu Abisirayeli nibyo turi kubonera muri iyi si. Amina. Bo bari mu gihe cyo bari mu Egiputa, ngo bari ahantu bari abacakara, mu gitondo no ku mugoroba niko bakubitwaga. Amina. Uko bukeye nuko bwije niko bakubitwaga. Ariko guhagarara kino gihe ukavuga ati njye ndabona abonye aho bigeze Mana, ntabwo uri ukaritobora ukarivuga. Ariko wakujya gihe cy'Abisirayeli bageze kiragiye, ndakubwiza ukuri muri iteraniro hashobora kubura n'umuntu n'umwe wahamye Uwiteka. Amina. Kuko Imana ibakubise, ibibazo banyuzemo byari bikomeye, kugeza igihe kugira ngo Imana ibiyereke ko bikomeye, kugera kuri iriya nyanja itukura aho bari bageze buri muntu ari gutekereza ko bimurangiranye, guhagarara ukabona ababisha bagusumiriye bari inyuma yawe, noneho ukabona imbere yawe hari iki? Hari inyanja. Hagati imbere y'urukuja ni urupfu, n'inyuma y'urukuja ni iki? Ni urupfu. Ariko abari bafite kwizera baravuze ati dukurikije uburyo yabwiye Farawo biriya bitangaza bikaba, amin. Ikamubwira ati Farawo turekure, ni ubudashaka ingorane zigiye kugeraho. Kabiri kangahe inzige zigatera mu gihugu, amin. Kabiri kangahe ibikeri bikahatera, amin. Bwajya kugira gutya agumije kwanga n'umwana w'imfura agakora iki? Agapfa. Barahagarara bavuga twibutse neza cyangwa se ibitangaza wakoze kiriya gihe. N'iyi nyanja abari bizeye bari bazi ko barakora iki? Ko barayitambuka, amin. Ariko bamwe muri bo kwizera ko ari kuri buke, amin. Ndakubwiza ukuri, ibyo Imana igutabayeho ni byinshi, ibiri imbere ntabwo ari byo bikoze iki? Biyinaniye. Hagarara mu kwihangana kandi utazongera guhora inzigo, ahubwo wubahe Uwiteka kuko niwe uhesha umuntu agaciro. Kubaha Uwiteka twumvise ko ari ukumwubaha bitanyuze muri izo nzira mbi. Imana ibahangane umugisha abo tugabanye nabo ijambo ry'iki gitondo cyiza, ariko uryumvishe akaryumva neza akarishyira mu mutima we, tutazongera kumva induru z'abarokore ku musozi. Imana ibahe umugisha.